bityo usanga hari abantu bagira ngo bahabwe uburenganzira na Nyagasani bwo gukora ibibi, bagahora bakora ibibi bahemukira abandi, hakaba n'abandi wagira ngo bavukiye gukorerwaho ibibi gusa. Nta muntu n'umwe wemerewe gukora ikibi mu izina rya Nyagasani. Nzabivamo amahoro. It's a long story. Nzakubwira. Imbyinisha muzunga nk'akana gato kabyinira mu biganza by'ababyeyi be, ariko ubu nanjye harageze yuko ntangira kuvuga ugacece kukumva. Itegure Medi. Nahisemo gukoresha neza umutungo Imana yampaye. Ubwiza bubi icyaha iyo utabukoresheje uko bukwiye. Tu peux tuer quelqu'un? Mama yake na mama. Kuua? Kugira ngo mbibutse yuko ntabahembera gusa kumpa amakuru, ahubwo mbibahembera umusaruro n'ibikorwa. Mugaruke hano mumpe ibikorwa bizima, muranyumva? Ngaho sinimugire vuba muva aha ngaha. Umukobwa namuzanye. Ndakeka umubwiye icyo gukora. Ubu ngubu akazi karatangiye. Ese wabonanye n'aba ex wawe? Hari harakomeye n'ubugome bwe bwakomeje gukura. Papa, njyewe mba mbona uriya mugore wawe atakigukunda. Kuko hari agasore basohokana kandi bakundana. Mva ahubwo nkubaze. Nuko utarambwira icyo wamuhamagariye. Uramutse n'umuntu mwakundana kera adafite amafaranga mu gahoro ngo yaragafasha wakumva gute? Faryari ushinzwe gukora ibyo bintu ariko se wagiye tujye twita kuri Bokari uramushaka iki? Bizi gute se ko nzabyara ari uzaba ari imfura yanjye? Ubwo se ushatse kuvuga iki? Ntukamenyere kandi ntukanishe umutwe kuko nureba nabi nzagukura kuri iyi si nkujyane ku ndi murumva. Uraza guhitamo gusa ukajya mu kogosha kandi wibuke yuko mfite 80% mu kigo cyawe. None mbigenze ne? Ndakeka ibyanjye ni Nyagasani atashobora kubihindura. Umutima w'umwana wawe urakomeretse. Urinde iyi ntama yawe.